Habaye umugabo azana umugore. Umunsi umwe umugore abwira umugabo ngo najya guteka umutsima ntakamwicare imbere. Umugore yagira ngo umugabo atazamenya ko avugisha umutsima ibirenge. Babaho barabyarana. Biratinda, umugabo aza kugenzura umugore we, aza gusanga avugisha umutsima ibirenge. Aramutonganya, umugore arakara ati: "Nkubise!" Ararigita. Umugabo ategereza ko yagaruka, araheba. Bukeye umugabo ajya kwicara mu mpinga y'agasozi, arigunga. Ifuka iraza irahamusanga, iramubaza iti: "Ko wigunze ukaba ufite n'agahinda, ni iki?" Umugabo ati: "Ni uko nabuze umugore wanjye." Ayitekereza uko umugore we yarigise. Ifuka itangira gucukura. Umugabo aratambuka, ahura n'urutagangurirwa. Rumubonye ruti: "Wa mugabo we, uravaho ukajya he?" Umugabo arutekerereza ikimugenza n'uko umugore we yarigise. Urutagangurirwa rumumanurira ku rudodo rwarwo, agera hafi y'urugo arahagarara, arategereza. Isazi irahamusanga, iramusuhuza, imubaza ikimugenza, nayo ayitekerereza ibye. Isazi iti: "Shira agahinda, urahageze, dore iwabo w'umugore wawe ni hariya kwa Nyamuragira." Umugabo ashyitse umutima mu nda. Isazi ijya kubwira umugore we. Umugore we araza, ararunguruka, asubira mu rugo, abwira Nyamuragira ati: "Umugabo wanjye yaje, ari ku irembo." Nyamuragira ati: "Ngiye kumwica." Umugore aranga ati: "Aho kumutera icumu, ahubwo uzamuroge." Nyamuragira ati: "Umugabo wakunda iki?" Umugore ati: "Akunda ubuki n'inyama n'inzoga n'amata." Ati: "Ntacyo atarya." Nyamuragira ati: "Tumurogere mu nyama no mu buki." Umugore aremera. Isazi nayo ikaba yaritaye mu gutwi, ijya kubwira wa mugabo iti: "Nturye inyama n'ubuki babiroze, urye amashaza, unywe n'inzoga cyangwa amata gusa." Umugabo bamwinjiza mu nzu, baramuzimanira, arya ibyo isazi yamubwiye, ibindi ntiyabyakura. Nyamuragira abonye adapfuye, aratangara cyane ati: "Wa muntu nawe ni umurozi." Bibuze, Nyamuragira ati: "Tumuhe inzu maze tuze kuyitwika ahiremo." Isazi ijya kumuburira iti: "Numara kubacurangira bageze ku buriri, ubihishe, nturare mu nzu bari bugucumbikiremo." Umugabo amaze gucuranga, nabo bamaze kuryama, abasezeraho ngo agiye kuryama aho bamusasiye. Aragenda yihisha mu ruhavu rw'inzu baryamyemo. Nuko nijoro bajya gutwika inzu bamurajemo. Inzu imaze kuzima, umugabo ajya kuryama mu muyonga w'ivu. Bagiye kureba ko yahiye, basanga aryamye mu muyonga ari mutaraga. Buracya bamuha ishoka ngo ajye kwasa urutare, kandi ngo ayigarure uko yayijyanye. Aragenda, ageze ku rutare arahagarara, maze ako kanya inkuba irahagoboka, imubaza icyo ashaka aho hantu. Umugabo ayitekereza ibyago bye. Inkuba ikubita rimwe, urutare rurasatagurika. Umugabo aratangara ati: "Ko nshimye ko mbonye imyasi y'uru rutare, ndayihambiriza iki?" Ako kanya inzoka ituruka ikuzimu, iramubaza iti: "Wa mugabo, urashaka iki?" Undi ayitekerereza ibye. Inzoka iti: "Ngiye kuryama hasi nirambuye, untondekeho imyasi y'uru rutare buhoro buhoro witonze, utankomeretsa. Nurangiza wikorere ugende, nugerayo uture buhoro, nanjye nigendere ku neza." Umugabo abigira uko inzoka imubwiye. Arangije guhambira, inkuba irakubitira biterura, na nyamugabo abigeza kwa Nyamuragira. Nyamuragira abibonye atya ati: "Nakugerageresheje uburyo bwose, ejo nzaguha umugore wawe utahe." Ati: "Ariko nzabanza nkuzanire abagore benshi n'abana babo, maze uhitemo abawe." Isazi iraza imubwira uko ari bubigenze iti: "Uwo nza kugwa ku ruhanga araba ari we umugore wawe, umujyane, kuko nutamumenya bazakwica." Umugabo bamuzaniye abagore benshi n'abana babo, maze areba uw'isazi iguye mu ruhanga, aba ari we ahitamo. Nyamuragira arumirwa, abwira umukwe we ati: "Ngaba abantu bawe, tabya iwawe." Nuko nyamugabo aragenda, ageze aho urutagangurirwa rwari rwamushyize, rumutwarana n'abiwe bose, rubageza aho rwamukuye. Ifuku nayo iraza, ibanyuza mu mwobo, ibageza aho yamukuye. Nuko ataha mu rugo rwe, abana n'umugore we yitwa Nzatunga mvuye ikuzimu. Sijye wahera, hahera umugani. Habaye umugabo akitwa Ruhuga Rwandagije, akaba umutunzi cyane. Yari atunze ubushyo bw'inka n'intama nyinshi, ariko adafite abana. Ruhuga yari afite inshuti ye magara, bakuzura cyane, bakagenderana. Ruhuga Rwandagije yagenderaga inshuti ye, bakanywa, bakivuga, bagaseka, ariko Ruhuga we ntiyasekaga na rimwe. Iyo nshuti ye nawe yaba yamugendereye nanone, bagaseka bakishima, Ruhuga we ntaseke, agaceceka, maze bikababaza inshuti ye cyane. Hashize iminsi myinshi, ya nshuti ye iramubwira iti: "Umva rero, twaruzuye kuva kera, ariko untera agahinda ko ngushimisha nkaguha inka ukarenga ntuseke, naba naje wowe bikaba kwa kundi ntuseke. None ko ndeba iyo ngeso yawe igiye kuzaduteranya twangane?" Ruhuga Rwandagije aramusubiza ati: "Shaka inzoga nanjye nshaka indi, maze tujye ahiherereye ahantu hatava izuba, maze nkubwire ikimbabaje." Inzoga barazishaka, bajya ahantu hatava izuba. Ruhuga ati: "Umva, ikintu gihora kimbabaje ni uko ntunze inka n'ibintu byinshi, ariko singire urubyaro." Inshuti ye imaze kumwumva, iramubwira iti: "Uzashake inzoga nziza, maze tujye kwa Mashira ya Sabugabo kuraguza, agahinda ufite kazashire." Ruhuga ashaka inzoga nziza, amaze kuzibona arazikoreza, baragenda. Ngo bagere ku musozi wo hakurya yo kwa Mashira, bahasanga umukobwa w'impazi ya Magama, akaba mushiki wa Mashira. Akibabona arababaza ati: "Murajya he mwa bagabo?" Bati: "Hari aho tujya." Ati: "Nimunsogongeze kuri iyo nzoga, kandi ndabiruzi nta handi mugiye hatari kuri iyo nyana y'imbwa ngo ni Mashira, niho muzijyanye, mugiye kumuraguzaho. Agiye ngo gupfusha umwana w'umukobwa, kandi arahisha urugo." Baragenda, bataragera kwa Mashira bacumbikaho. Bukeye inzoga barazisiga, baragenda no kwa Mashira, bajyanywe no kubanza kumutata. Bahingutse mu irembo, Mashira ati: "Murajya he n'iriya?" Iriya mbwakazi y'agakobwa yantutse igiye gutwara inda y'indaro. Ati: "Nimusubiraneyo, ndanze kubaragurira." Nagenda baragurire. Basubira inyuma, basanga wa mukobwa. Bagezeyo baramubwira ngo nabaragurire uwo bari basanze yanze kubaragurira. Impazi y'amagoma aza kumenya ko musaza we yamututse ngo azatwara inda y'indaro. Bamuha izo nzoga arazinywa. Arangije abwira Ruhuga Rwandagije ati: "Untambire inda y'indaro ngo utambire iyo kubyara." Ruhuga Rwandagije arongora impazi y'amagoma, amutambira inda y'indaro, undi nawe amutambira inda ibyara. Inzoga zisigaye z'ibice zose, dore ko impazi y'amagoma yari yagiye azinywaho, abwira Ruhuga ngo naziteranyirize hamwe maze azikoreze, agenda azisembuze, ngo atekeshe ibishyimbo, bashyiremo n'amavuta n'umunyu, kandi akanisha inkanda nziza n'umweko wayo, ashake n'ubutega bwiza bw'igikaka, azabijyane nk'umuntu ugiye ibwami, kandi ngo azanyure mu ishyamba, ngo azahasanga agakecuru kari nyirasenge. Ati: "Uzicisheyo nk'ugiye gushaka igishirira." Amurangira ko ari ako gakecuru kari nyirasenge se yahemukiye, kamubujije kubyara, uzagashyira ibyo bintu byose nkubwiye gushaka. Nuko umuhungu muzima ibintu ajya kubishaka. Amaze kubibona aragenda, n'aho ako gakecuru kari kari, ibintu arabicumbikisha, aca ajya gushaka igishirira. Agakecuru karamubaza kati: "Ahantu hagejejwe n'iki ko nta muntu wundi uhazi?" Ruhuga ati: "Nabonye akayira, mbona n'umwotsi, mbona ko hari abantu bahatuye." Arakomeza aganiriza agakecuru, arakabaza ati: "Muri iri shyamba wahaje ute?" Agakecuru kati: "Ni umuroho wahanzanye maze gupfakara, musaza wanjye yanga kunyubakira, caho niyizira muri iri shyamba ndahatura." Nuko umugabo ahamagaza amata baha abana, ahamagaza n'inzoga zitura ka gakecuru, ahamagaza ibishyimbo aha abana, bararya barishima, ariko ka gakecuru katazi ko bagira icyo bapfana. Nuko agakecuru kamaze guhaga, kabonye n'ibyo kagiriwe byose n'umunyarwanda, kati: "Yuu!" Katubonye umunyarwanda ngo andutire Ruhuga Rwandagije. Kati: "Ruhuga Rwandagije ntakabyare, ntagaheke." Undi aramubwira ati: "Erega n'igihe wumva." Kati: "Ye, enda ibiri ibyawe, sinamenye ko ari wowe." Kikuraho na ya nkanda n'ubutega, karabimuhereza. Ruhuga ahendahenda agakecuru ati: "Mukecuru, sinari nkuzi, n'ibyo bakugiriye nari ntarabaho, none nje kugutarura no kukuvana muri iri shyamba ngo njye kukubakira." Nuko agakecuru karacururuka kati: "Ubwo uri umwana wanjye, ndubona icyo unkorera, nugikora ndamenya ko unkunze." Atenda karaba urya izi mboga. Undi arazirya. Arangije barahaguruka n'abana bako barajyana. Bageze mu nzira, agakecuru kati: "Ubyara uheke, mwana wanjye." Bageze iwabo yubakira nyirasenge, amuha n'ibintu. Umugore wa Ruhuga Rwandagije arasama, arabyara abahungu n'abakobwa, baranezerwa. Na ya nshuti ye yaza noneho bakizihirwa ibirori, bagaseka, bakabyina. Sijye wahera hahera umugani.